turi kubona abagore cyangwa ab'igitsina gore bayobora imisango y'ubukwe. Ni ibintu navuga ko ari bishya mu muco nyarwanda. Bamwe bari kuvuga ko abagore babikora ari ingare cyangwa bataye umuco. Wowe ubyumva ute? Bo icya mbere kuri njyewe numva nta bugare burimo, kuko akenshi umugore w'ingare cyangwa udafite umuco ntiyanashobora gukora icyo gikorwa. Icyo gikorwa ni igisaba umuntu ufite focus, ufite ubwenge buri ku murongo, uzi icyo umuco uvuze n'icyo usobanura. Kuko niba ari kuyobora imisango y'ubukwe, nyine haba harimo umuco cyane. Mu bukwe n'ahantu hagaragaramo umuco. Rero umugore numva ubikora yaba ari umugore uzi ikintu cyo gukora, abikora neza, afite n'intumbero. Naho uri ingare cyangwa wataye umuco ntiwanabishobora. Uramutse uri umumama ufite umukobwa w'inkumi, ukabona yema ndaje nje gusaba umukobwa cyangwa ndi buyobore imisango, wamuma? Ndamuguha kubera ko icya mbere cyo byaterwa n'uburyo wamusabye. Sindajya njye mu bukwe ngo numve ngo bimanye umugeni koko, wenda mbona abantu bamwegereye begereye wa muntu uri kuvuga ijambo bamwongorera kugeza igihe bahuriye. Ariko niba byaramuka biriho ku buryo yavuga ijambo ku buryo bidahura, narimwimira kuko atashoboye kubivuga apana, kuko ari umugore cyangwa ari umugabo. Rero aje ari umugore akabivuga cyane cyane, ko nyine nanjye naba ndi umugore ndi umubyeyi w'uwo mwana, bisobanuye ko aje akabivuga nk'uko agomba kubivuga, avugishije indangagaciro, avugishije imvugo yumvikana, nta cyatuma amwe mu mwana. Abumva ko kugeza uyu munsi hari imirimo runaka umugore atakwiye gukora ikwiye guharirwa umugabo, n'ubuhe butumwa wabaha? Ubutumwa ni bwa bundi, uwo ari we wese ari utanga akazi, ari ubona uri gukora akazi agatangira kujajinga avuga uti buriya muntu si uri gukora kariya akazi. Icya mbere kiruta ikindi ni uko umuntu mubona nk'umuntu mbere y'uko ubona igitsina, mbona umuntu ubureba ubushobozi bwe kurusha ibindi. Rero ikintu cyadindiza sosiyete, ikintu cyadindiza umuryango cyangwa imikorere iyo ari yo yose, ni ukuba wabona umuntu ukamubona mu gitsina kurusha ubushobozi bwe afite. Rero icya mbere ni ukwibagirwa umugore ashobora gukora ibintu byinshi cyane, n'umugabo ashobora gukora ibintu byinshi. Wamuhaye amahirwe ukabanza ukareba atarabishoboye cyangwa ntabishobora. Hari abagore cyangwa abakobwa usanga mu by'ukuri ari wa muntu wabishobora ariko akitinya, aba nabo agira ikibabwira. Barahari benshi cyane, kubera koko iyi sosiyete yacu nyarwanda ushobora no guhaguruka byonyine babona wenda ari ikintu ugiye gukora, bagatangira nko kuryana n'inzara kubera wa muco baremye, bumva ngo ese umugore arabishobora, uyu muntu arabishobora. Ku buryo n'abagore baba barimo akenshi iyo batarakumenya koko ngo bamenye ngo ni umugore ushoboye, bagira impungenge wenda n'igihunga, bakavuga mana arabishobora. Yaba ari abagore beza akaba ari gusenga ati Imana idufashe abikore neza kugira ngo aduhagararire. Ariko mu by'ukuri nta kintu na kimwe cyabuza umuntu gukora ikintu agifitiye ubushobozi. Rero nta mpamvu yo gutinya. Wumva ikintu utagishoboye, wumva ko utagishoboye gusa kuko uri umuntu utagishoboye, kuko buri wese agira icyo ashoboye n'icyo adashoboye. Ariko kumva ko utagishoboye gusa ko uri umugore, igitsina cyawe ufite Imana yaguhaye nta ntege nkeya zigutera cyangwa ngo igutere akanyabugabo. Imbaraga z'umuntu zirahari n'ubushobozi bwe afite bitandukanye n'igitsina. Turi kubona abagore cyangwa se ab'igitsina gore bari gusaba abageni mu bukwe. Ukabona umugore arikoze, niwe musangiza w'amagambo mu bukwe. Ibi ntabwo byari bisanzwe. Nk'umugabo w'umunyarwanda izi mpinduka urazibona ute? Ubwo navuga ngo kare kose bari hehe? None se abantu ni 52% mu gihugu, abantu bahawe ubumenyi bariga baramenya. Mbere umugore yatwaraga moto bikaba ikibazo, mbere umugore yatwaraga imodoka ari bikaba ikibazo, ubu byabaye ibintu bisanzwe. Ahubwo bari hehe basaba abageni? Naho rero ni iki gishobora kugorana, uko wenda bishobora kugonga umuco, abantu bamwe ntibabyumve. Ariko njyewe umuco ni urwo ruhererekane rwa byose, kandi umuco urakura. Njye rero numva ari indi ntambwe irimo iterwa. Abantu wenda bazatinda kubyumva, ariko gutinda kubyumva ni uko wenda abandi baba batabyibonamo. Ngize Imana abantu bakabikora, bakabikora neza ntawe batutse, bakabikora nk'uko basaza babo babikora cyangwa abandi basaza tubona babikora. Nge nta kibazo mbifiteho, umuco urakura. Nahereye kuri ibyo by'amapantaro byo gutwara imodoka, ari twabonaga bidashoboka. Ntitwabonaga aho umugore yaba minisitiri bakaba 3-4 mu nteko buzuyemo, ni nabo benshi. None se ahubwo mu gusaba no gukora, ahubwo muturangira
amazina yabo aho bari Emma na Solange baraje umwe ni umusangiza w'amagambo ndi ni umukwe mukuru baje kugusaba umugeni wa muba utazo yaje nje nkiga ko ikibazo ntabwo kiri mu ijambo ry'usaba umugeni ikibazo kiri mu by'abana baje gusabirwa bemeranyije bajya kubana keretse uwo mubyeyi wo Emma cyangwa Solange uje kunsaba umugeni azagira uko yivanga mu bibanyira y'abandi bana babo ubundi se mu gusaba ikiba niki si umuhango se abana bacu barakundanye mu hadese imiryango ishyingirana umuryango se si umugabo n'umugore nge kugeza ubu ngubu numva nkafurushanse nta kibazo mbifiteho gusa nemera ko umuco ushobora kugitindaho abantu bakakiganiraho abantu ntibacyumva kukanya ariko byose njya nkunda kubwira abantu ngo iyo ufashe igihe ukagiha ikindi gihe bitanga ibisubizo mu gihe uyu munsi mu bukwe turi kubona abagore bake ntabwo ari benshi batinyuka kuba abasangiza b'amagambo ibi bintu urabibona uti njyewe mbona ari igikorwa cyiza cyane kuko kuba umusangiza w'amagambo niba nshaka kuba umusangiza w'amagambo mu nama iri muri sare cyangwa se ahantu habaye ibirori sinakuntu ntawe umusangiza w'amagambo numva ari ibintu byiza ahubwo abagore nibahaguruke babijyemo kuko icya mbere bafite ubushobozi icya kabiri bareba babikora barabihemba ushobora kwinjiza amafaranga niba niba buri cyumweru ushobora gukorera 100,000 kubera ko abaye umusangiza w'amagambo ukaba wakora ibyumweru 2 wenda cyangwa 3 kuri 4 by'icyumweru cyangwa muri iki gihe cy'ubukwe buri cyumweru baba bafite abantu baba bookinze cyangwa se basabye gukora ku kazi numva ni 400,000 kandi aba n'abakorera 200,000 rero ntabwo umugore agomba guhezwa ahantu hari hose dufite abagore ba meya dufite abameyas abagore ba ministers cyangwa se abaministri dufite abagore n'abayobozi kubera iki se batayobora ibiganiro nta bigoye birimo ahubwo ni ukubera ko kuva kera byakorwaga n'abagabo ku buryo uyu mugore ubikoze abona ari ikintu kidasanzwe ariko nta kidasanzwe turi mu buringanire n'ubwuzuzanye n'abagore babishobora bahereye ku busangiza bw'amagambo ejo bashobora no kuba bakwe bakuru cyangwa se bakaba babasaza bicara imbere ibi bintu uzabyakira ute njyewe mfite gahunda ahubwo yo kubikora njyewe mfite gahunda yo kuzajya gusabira umuntu nkagenda nk'uko haba hari umusaza mukuru nkaba ndi umubyeyi mukuru kifite rwose umuntu wabinsabye yari bihereye kuki yarabya bihereye ko twagiye mu bukwe abasaba umusaza n'umugabo undi nawe n'umugabo none turavuga ariko kubera iki nta mugore turabona bikora buriya birakomeye cyane ngenda nawe ubukwe bwinshi none ubu najyaga mutaha ntabyitayeho cyane ariko ngenda mbyitaho mbona ntabwo ari ibintu bigoye none ariko uwo muhungu twari kumwe arambwira atari gusora kujya ukora ibiganiro ukabiyobora ntabwo ushobora kuzansabira ndambwira ngiye nzajya kugusabira kugira ngo twerekane ko n'umugore ashobora gusaba icya mbere impamvu umugore agira uruhare mu kubyara umwana kimwe n'umugabo kubera iki mu gihe cyo gusaba usanga abagore bari iryiriya bitsimbye inyuma y'abagabo umurongo w'imbere wose ukaba ari uw'abagabo abagore bakaza inyuma yabo kandi umwana ni w'abantu babiri rero ngiye nkavuga ngo nyifite gahunda kuzajya gusabira uwo muntu rero twaze tubiganira mbwira ati bukwe ntabwo buratungana neza ibintu bikibura ariko ndacyafite gahunda yo kuzajya kumusabira ati gusa ngomba kwigisha famiye kwigisha no ngomba gusobanura famiye cyangwa se umuryango w'umukobwa kugira ngo bazemere be kuzamwimana kubera ko uri umugore ati kuko hariho abantu batabifata neza ku ruhande rw'umukobwa ariko ni ibintu byiza njye ntabwo nzabikora kugira ngo nkorere amafaranga ariko nzabikora kubera yuko hari n'indi bindi bintu byinshi byari bihari w'abagabo mu myaka yashize w'abagore bakora niba rero ushaka kuvuga imbere y'abantu ukavuga imbere ya minisitiri ukavuga imbere ya perezida ugakora akazi gusabira umuntu ni ukubuza ikinyarwanda ni ukubuza umuco nyarwanda ni ukubutinyuka ni ukuba uhagarara imbere y'abantu ukabakomveka cyangwa se ukabaha ingingo zifatika zituma baguha umugeni rero ibyo numva nta nabishobora kandi ndashishikariza n'abakobwa n'abagore gutangira kubikora kuko ntaho bahezwa leta y'u rwanda duhaye amahirwe angana muri byose ntabwo rero hari ahasigaye